yambaye ubusa baratwambitse dushonje uwitekawe ni wowe mana nzima ni wowe ukwiye kuririmbirwa ni wowe ukwiye gutaramirwa ni wowe ukwiye kuvugirizwa impundu ni wowe uberewe n'amashimwe uwiteka nyiringabo imoni mwuka wera w'imana irazo titayisikirima Mana, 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 dusengere abarundi n'abakande batwuye rabene contre le désomme ça c'est mandaye ni muhumure tunezo bereshaye imana ndiho nahozeho nzahoraho ndiwe bihe byose ni muhumure ndi ku ngoma naratsinze désomme contre le désomme ça c'est mandaye kubwo gusenga kwanyu tumize moni ya sa sekere bene fodrome hari cyo Jose, resi kato kere bene shaye kude nome Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV twongeye tukubasuhuza tubifuriza ibihe byiza ni nkuko rero tugira gutya tukagenda tukavuga tuti reka tubane namwe ariko tubazirikane mu masengesho tubasengere tubingingire Imana kugira ngo murusheho gukomera no gukomeza n'abandi rero tutarengeje ingohi abantu bari muri Amerika abantu bari mu Bwongereza abantu bari ku migabane yose igize isi by'umwihariko abanyarwanda biwacu inshuti zacu Imana yaduhaye igihugu cyiza rwose namwe mbifurije ibihe byiza ndetse n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu nabwo rwose Imana ibuhe umugisha turi mu mpera z'umwaka turi mu bihe abantu baba bakeneye gusenga cyane no kugira ngo Imana ikomeze ihagarane natwe ni muri urwo rwego aya mavuta yo kuba mu bihe byo gusenga hari abantu Imana ihaye umutwaro wo gusengera uyu mwaka gusenga kugira ngo uyu mwaka ugende neza rero kurikira isengesho ubane natwe mu bihe nk'ibi ngibi dusuye abanyamasengesho bari gusenga n'abantu Imana yahaye umutwaro wo kugira ngo basenge binginga Imana kandi Imana ibane nabo ndagira ngo rero mbahe gahunda bayikomeze twabashohoje mu izina rya Yesu amen amen Imana ibahe umugisha mufite umurimo mwiza wo gusenga wo gusengera igihugu wo gusengera itorero wo gusengera abantu bafite imitwaro itandukanye rero ndagira ngo nubundi tubahe umwanya mukomeze musenga kuri mikoro ni Cyprien mwumvaga hanyuma amudukurikira nyine ku irembo ryera nkuko bisanzwe karibu Muzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete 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 Muzaturinde kwibagirwaho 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 wadukuye tugukorere dufite umwete tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere dufite umwete Yemwe tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere Bagabo tugukorere dufite umwete Yo tugukorere dufite umwete Babyeyi tugukorere dufite umwete Halalu tugukorere dufite umwete Bakobwa tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere dufite umwete Basore tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere dufite umwete Ayi tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere dufite umwete Ayi tugukorere dufite umwete Yemwe tugukorere dufite umwete Ayiwe tugukorere dufite umwete tugukorere dufite umwete
Tita si kinima. Alleluia. La vita sa cinema andore complete the shy. Mane shimwe rero. Tugiye gusenga Imana. Turi guhamagarirwa gusengera igihugu mu gusoza umwaka. Turi guhamagarirwa gusengera abantu baduteze amatwi. Turi guhamagarirwa gusengera abatuye isi bose muri mpera z'umwaka. Ko twamenye neza ko Satani afite umugambi mwiza ku bwoko bw'Imana. Twamaze guhishurirwa ko Satani atishimiye itorero ry'Imana. Twamaze kumenya ko Satani adakunda Abanyarwanda, adakunda abavuga Kristo, adakunda abantu bifitiye amahoro. Niyo mpamvu twahatirijwe n'umwuka w'Imana gusengera iki gihugu, tutabitumwe n'undi muntu wese, tutabitumwe n'itorero runaka, ahubwo iyaduhamagaye. Alleluya. Ariyo iduhamagarira uyu murimo kugira ngo dusengere Abanyarwanda baduteze amatwi, dusengere abadiaspora baduteze amatwi, dusengere Abarundi n'Abakande batwumva mu mpera z'uyu mwaka, kugira ngo Uwiteka akore ibikomeye ku buzima bw'abantu. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana rero, kandi ni ukuri twizeye ko Uwiteka azaduha imbaraga kandi azadushoboza. Twizeye ko uburinzi bw'Imana buzajya ku bantu bayo Imana. Amina. Tusikinima. Mana turagushima mu izina ryawe. Turi imbere yawe dushimye Imana. Imana itsiranuka. Umwami w'abantu tugushimiye imbere. Tugushimiye imikambi. Urakirana. Urataye abarekosaye. Twiruka. Dusengeye Abanyarwanda. Dusengeye abatuye isi. Dusengeye abadiyasipora. Dusengeye Abarundi. Dusengeye Abanyayuganda. Dusengeye abatumva mu izina. Yera nishimwe. Yera nishimwe. Mwami wange Kristo wera. Uri Imana, uri Imana. Duciye bugufi. Data wa twese nyir'ingabo. Turaguhamagaye. Duhamagaye umwuka wera w'Imana. Duhamagaye ingabo zo mu ijuru. Kugira ngo zize zisenye. Imbaraga za Satani. Kugira ngo zize zisenye. Ubwami bw'abadayimoni. Turasenze. Duhamagaye Imana. Umwuka wera w'Imana. Ngwino mu itorero. Umwuka wera w'Imana. Ngwino muri iki gihugu. Umwuka wera w'Imana. Genderera Abanyarwanda. Umwuka wera w'Imana. Senya inzitiro z'abadayimoni. Umwuka wera w'Imana. Irazo titayisikirima. Wowe waducunguje amaraso yawe. Wowe warokoye ubugingo bwa benshi. Mu izina rya Yesu turasenze. Rinda Abanyarwanda. Rinda Abanyarwanda kazi. Rinda abaturarwanda. Uwiteka Nyiringabo Imana. Twirukanye ikibi aho cyaturuka hose. Mu izina rya Yesu. Data Nyiringabo. Data mukiza mwiza. Uri Imana nzima. Uri Imana twarakubonye. Uri Imana warokoye ubugingo bwacu. Uri Imana wagiye uturinda amakuba n'ibyago, intambara n'ibigeragezo. Warabiturinze. Rete sikinima. Sinatawe rihabwa icyubahiro. Rezeti sasinima. Inisobere shanginima. Romendo sansi. Zefayini grobe kontredeshi. Rope tasika. Uri imana izina ryawe rinda bene gihugu mana uburinzi bwawe duhamagaye imbaraga muri iki gihugu imbaraga z'Imana isumba byose amaboko y'Imana twirukanye umwuka wa dayimoni twirukanye imbaraga z'ubupfumu mu izina rya Yesu twirukanye turasenya n'ibindi n'ibitega mu izina rya Yesu duciyemo kabiri amahembe Uwiteka Nyiringabo Imana habwa icyubahiro habwa icyubahiro Mana habwa icyubahiro Setutarabini fodro Siniwaya Tangine menefo Sikirebo Tore de san sinima Hera bone kontre Zolema Imani
Shayisi kinima tukere benevo hirezo tasine mandaye uri mana yumva gusenga uri mana ishoboye uri mana ikiranuka n'izina rya Yesu dukunje impanuka dukunje imfuzi tunguranye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tota yagoye de fole he is standing lehemai uresika ya monesini uresine shamu repita sikinima lomele shamu Enoze bene kontre revoveri ya sambu Uyuhalaluya Urimana ya jitu kaburina Uzaba tukaburina Urimana Urimana ya jitu kwambi Kwamba yumusawara tukambitse Dushanje Uiteka we Ni wawe mana nzima Ni wawe ukwe kuririmbirwa Ni wawe ukwe kutaramirwa Ni wawe ukwe kufujirizwa impundu Ni wawe uberewe n'amashimwe Uiteka nyiringabimana Nuzurwana intambara Sindu ubwami bw'umwijima Dusenyu ingabo zose z'abadayimoni Uiteka mana Turagushimye Rwanda Uiteka nyiringabimana Turagushimye kugira neza abanyarwanda Imana ishimwe Girira neza abatura Rwanda Imana ishimwe Girira neza abasore b'abanyarwanda Imana ishimwe Girira neza urubyiruko rw'abanyarwanda Girira neza abana b'abanyarwanda Mwizina rya Yesu Uiteka nyiringabo habwe icyubahiro genderera abanyarwanda muri zimpera z'umwaka Mwizina rya Yesu twirukanye umwuka wo gukenyuka twirukanye umwuka w'uruzerero twirukanye umwuka usenya ingo Mwizina rya Yesu twirukanye umwuka w'ibiyobyabwenge mu izina rya Yesu tubamurikiye Kristo abanyarwanda tubamurikiye Kristo tege kuganze Uwiteka nyiringabimana rwana intambara yo kunesha ku buzima bwa bene gihugu rwana intambara ku bavandimwe bacu b'Abarundi rwana intambara ku bavandimwe bacu b'Abakongomani rwana intambara ku bavandimwe bacu b'Abaganda rwana intambara ku bavandimwe bacu b'Abatanzania turabasengeye nabo ma tugukomeye amashimana tugukomeye mu masi hiraze tutere sasi nima rebone kontre defo sasi nima tere sase kone kompide dushaye turagushimiye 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 man turagushimiye sita sikinima timezo ne shangini manda pere sikudetai turezo mini ashaye hinizobe toterevo deshaye harabarwaye kanseri harabarwaye diabete harabarwaye imivuduko y'amaraso harabarwaye impsiko harabarwaye umutima mwizina rya Yesu izo ndwara zose turazicecekesheje turazihagaritse abantu b'Imana nibabe bazima urakoze ko wumvise gusenga kwacu urakoze urakoze mana sifo green castle memorials ka Kristo Yesu peresha tude tone memorials amina evande complete de sha amina tokira zenema urakoze kugira neza hirezo tasandone urakoze uiteka nyiringabe imana we neno zevo de kire paye sankini mama Ya tutte dessa cinema rabe ne contrare razobe ko nevare si tutte rabe sine mano ne contrare dessa piese contrare tutte revo de shai remoria sobre ta cinema le shai ne gome tutte revo de shai ini moria vode tine mandai kelele ya sika Enokini denome shine grome
tukitaradi renoze vo de sanse yemwe koko bwanje tina sanse rebone contraire ineso menia kire ndi imana hini comprende de saye ndi imana ishobora byose ndi imana ikiranuka ndi imana yuzuye imbabazi nyinshi resume contraire elegante baguca bugufi hareba imitima ishaka numwete rabene contraire de somme sasini mandaye nimuhumure tunezo bereshaye imana ndiho nahozeho nzahoraho nduwe ibihe byose nimuhumure ndi ku ngoma naratsinze resume contraire refo sasini mandaye kubwo gusenga kwanyu tumize moni ya sai tekere bene fodrome haricho nkoze resika tokere bene shaye kude nomeniyanse eveve ya kire dotaye mene shaye tune boni ya sike kandi namwe ku buzima bwanyu haricho nkoze saime tikarazome shongene contraire nimuhumure nzabana namwe muhumure nzagendana namwe muhumure nzabatambutsa mubikomeye kandi nzabacira inzira izome contraire mundezo vedesaye izuba ricanye imuzicwa n'umwuma enobe kitaravone shaye imvura iguye ntabwo muzicwa n'imbeho taya sikinima rabini contraire refo de sasini mandaye ikube contre de saye kunda abanyarwanda rezome contre de saye ne mongi ni yataye ndashaka ko bampindukira bakankorera bakareka ibigirwa mana renoze sasini mandaye kugira ngo ngaragarize imirimo yange itangaje tu teremoni ya sika rebene shaye ne compris de saye remo et tu kerevo de shangini mandaye ndi mana ndiho kandi ndi ku ngoma babereye maso dore ndwanye intambara muzini zo mutazi dore ngaragaye nesheje ku buzima bwa buri muntu umwe wese kide dotando inezo mene shangini mandaye kandi neneze boni ya sike ndeba mwitorero ijisho ryanje rireba mwitorero revo de sansini mandaye heno compris de saye numvise kurira kwabarira no gutaka kwabataka nema yazo compris de saye ndavuze ngo ndi imana itazare kuri torero ndi desini mandone vodrom ndi imana itazari siga ndi imana itazari hana kuko naryubatse kuru fatiro ruzima tosene mandone vodrom duite kimani vuganye namwe amagambo amina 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 bini sangi uri imana y'inyembaraga wabanye n'abasogokuruza kera ubana n'abadawidi ubana n'abakozi bawe natwe turagushimye ku mvugo yawe nziza imana ihimbazwe turakunezera kubwo amasezerano duhaye erega wabanye natwe ukiduhamagara erega sirimwe sidebefaye hererego hemina dotaye grere sirimwe sikabiri ubanye natwe wadutambukije imyaka yashize haleluya waduhaye guheka tutari guheka imaze kenshi baraduhaye iminsi ibiri ariko turacyariho tugushime ko tukiri mu gakiza kawe urakoze kubwa imvugo yawe nziza kandi uvuganye n'abantu ujye ubisoza abantu bakabibona urakoze kubwa umukozi wawe mafuta y'imana akomeza tubeho haleluya kugeza igihe uzaza gutwarira itorero urakoze mwuka wera ntudusige ntuduhane kuko turi imbere yawe urakoze yesu urakoze yesu urakoze yesu amina amina amen amen haleluya.